reka ngusubize kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane ubudahwema kutwereka ko ubana twa umunsi ku munsi aherereye hose waba uri mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se uri hanze y'igihugu cy'u Rwanda reka tukwifurize gukomeza kugubwa neza nanone reka tubonere kuguha ikaze muri iyi nkuru ya none nshuti mukundwa rero nyemera turebere hamwe izi breaking news natwe n'amakuru mashya arimo aratugeraho muri kano kanya ni inkuru y'incamugongo yumvikanye mu mujyi wa Kigali ni inkuru ibabaje yumvikanye mu karere ka Gasabo no mu mujyi wa Kigali aho mu karere ka Gasabo murenge wa Kinyinya akagari ka Kagugu mu mudugudu wa Nyakabingo haravugwa inkuru y'urupfu rw'umukozi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ribu bikekwa ko yishwe n'abantu bataramenyekana iyi nkuru ikaba yakomeje kugenda igaruko cyane haba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye nako rero tukaba tuje kugira ngo tugezeho update z'iyi nkuru yakomeje kugenda ibabaza abatari bakeya hano muri kano karere ka Gasabo by'umwihariko muri uyu murenge wa Kinyinya ibi bikaba bibaye nanone nyuma yuko mu minsi yashize twabagejejeho inkuru y'umugabo wari noteri hano mu mujyi wa Kigali ne waje guterwa n'abagizi ba nabi bakamuteragura ibyuma nawe bikarangira ajyanwe mu bitaro agahita ahasiga ubuzima ni ibintu rero bikomeje kugenda bigarukaho cyane ndetse abantu bakomeje kugenda bavuga ko abagizi bana bakomeje kugenda biyongera hano mu mujyi wa Kigali dore ko bakomeje kugenda bakora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi nko kwica abantu bakaba basaba inzego zibishinzwe gukurikirana iki kibazo kuko abagizi bana bakomeje kugenda bijandika mu bwicanyi hano muri uyu mujyi wa Kigali iyi nkuru rero y'urupfu rw'uyu mugabo wakorera urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ribano mu gihugu cy'u Rwanda natwe tukimara kuyumva twaba twararanganije amaso mu binyamakuru bigiye bitandukanye byabashe kwandika kuri iyi nkuru kugira ngo tumenye neza imvo n'imvano y'urupfu rwe ndetse niba n'aba bamwishe baba baje kuba bafatwa byose rero tukaba tuje kugira ngo tubigusasanure rumenye neza icyaba kihishe inyuma y'urupfu rw'uyu mukozi wa ribu hano mu gihugu cy'u Rwanda muri wowe ushobora kubise wibaza ibibazo byicwa wibajute se uyu mukozi wa ribu nyuma yuko yicwa ababa bamwishe baba batawe muri yombi cyangwa se baba baje kuba bafatwa nyuma yuko se uyu murambo we ugaragaye hano muri kano karere ka Gasabo se ubuyobozi bw'akarere ka Gasabo bwa butangaza iki ku rupfu rw'uyu mukozi wa ribu byinshi rero ukomeje kugenda wibaza ukaza kuza kubisobanukirwa muri iyi nkuru ya none icyo tugusaba ni kudutiza umwanya wawe muto cyane ubundi ugatutega amatwi ukagera ku musozo w'inkuru ukaza gusobanukirwa neza by'aya makuru yakomeje kugenda agarukwaho cyane mbere yuko tugaruka kuri iyi nkuru ku buryo burambuye reka twisabire gukanda kuri sabone cyangwa se subscribe nundi bagirwe gukanda ku nzogera kugira ngo amakuru yacu nitujye tuyashyiraho notification ujye uzibona uri mu bambere amakuru yacu ugiye akurikirana gatanu kuri gatanu kurashaka cyangwa se paritaje amakuru asangiza inshuti n'abavandimwe ikindi ntiwibagirwe gukora like kugira se muri comment usige igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane ibyiza ubishime ndetse n'ibibi nabyo ubinenga kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye tugeza amakuru acukumburanwe ubuhanga amakuru acukumburanwe ubushobozi ndetse amakuru yizewe cyane kuko twemeje rero kuzajya twizo update z'amakuru yose bavugwa mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'avugwa hanze y'igihugu cy'u Rwanda akaba ariyo mpamvu kano kanya tuje kugira ngo tukugezeho update z'iyi nkuru y'urupfu rw'umukozi wa ribu waje kwicwa n'abantu bataramenyekana bikaba rero byakomeje kugenda bitera urujijo abantu benshi hano mu mujyi wa Kigali by'umwihariko muri kano karere ka Gasabo dore ko ariho byabereye mu murenge wa Kinyinya nk'uhayikazi uko twari tubikomojeho ni inkuru yakomeje kugenda igarukwaho cyane n'abatari bakeya mu karere ka Gasabo umurenge wa Kinyinya akagari ka Kagugu umudugudu wa Nyakabingo haravugwa inkuru y'urupfu rw'umukozi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ribu bikaba bikekwa ko yishwe n'abantu bataramenyekana
ibi bikaba byabaye mu rukerera rwo kuri uyu wa gatandatu tariki ya 15 Kamena mwaka wa 2024 mu isibo y'ubumanzi nibwo ku nkengero z'umuhanda babonye umurambo w'umukozi urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB bikaba bikekwa ko yishwe n'abagizi ibanabi bataramenyekana. Amakuru dukesha BTN nuko bamwe mu baturage batuye muri aka gace kagaragayemo umurambo wa nyakwigendera byavugwaga ko yishwe anizwe. Bavuga ko aya makuru yamenyekanye nyuma yuko hari uwanyuze ku muhanda yarangiza agatungurwa no kubona haryamye Eric wari umukozi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB hano mu gihugu cy'u Rwanda, akaba yari asanzwe amuzi yamwitegereje neza abona yamaze gushiramo umwuka. Uwamubonye bwa mbere yavuze ko bishoboka ko yaba yishwe mu ijoro hagati kuko mbere yaho gato yarari kunywera ahantu mu kabari. Yakomeje agira ati hari umuntu wahanyuze abona Eric aryamye ku nkengero z'umuhanda noneho yamwitegereza neza agasanga yamaze gushiramo umwuka yapfuye nyuma yuko yaravuye mu kabari yanyweragamo. Rero bikaba byakomeje kugenda bigarukwaho cyane abantu benshi bagiye batandukanye aho bari kugenda batanga ibitekerezo byabo bavuga ko aba bantu rukora ubugizi bwa nabi bakwiye kuba bakurikiranwa hagakorwa iperereza ryimbitse ubundi bakaza gufatwa bagashyikirizwa ubugenzacyaha. Havuguziga ntabwiko Charles Gitifu Murenge wa Kinyinya nawe yemeje aya makuru avuga ko kugeza amagingo ya hataramenyekana uwaba yishe inyuma y'urupfu rwa nyakwigendera kuko kizamenyekana nyuma y'iperereza ryahise ritangira aho iriperereza riri gukorwa n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB hano mu gihugu cy'u Rwanda. Yagize ati ntiharamenyekana ikihishe inyuma y'urupfu rwe kuko haracyategerejwe ikizava mu iperereza. Yaboneyeho no gusaba abaturage gutangira amakuru ku gihe ibintu bitagenda neza ndetse n'umuntu babona ko akekwaho urugomo akaba yatangirwa amakuru akaza gukurikiranwa. Umurambo wa nyakwigendera ukaba wahise ujyanwa mu bitaro bya Kacyiru kugira ngo ukorerwe isuzuma hanamenyekane ikishe inyuma y'urupfu rwe. Ibi bikaba bibaye nta gihe kinini gishize ubwo Elize Ndamyimana wari noteri w'umurenge mu murenge wa Remera no mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali nawe yatezwe n'abagizi ba nabi agateragurwa ibyuma. Ibi nawe bikaba byaraje kumuviramo urupfu kuko akimara guteragurwa ibyuma nawe yahise ajyanwa mu bitaro ariko akimara kugerayo akaba nawe yarahise ahasiga ubuzima. N'ubugizi bwa nabi bwabaye mu ijoro ryo kuwa 19 Mata mwaka 2024 ubwo Ndamyimana yatahaga agahura nabo bagizi ibanabi. Nguko ngayo rero amakuru akomeje kugenda agaruka hano muri uyu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo natwe tukaba twari tuje kugira ngo tukugezeho update z'iyi nkuru yakomeje kugenda igarukwaho n'abatari bakeya. Niba ari ubwa mbere ubanye natwe reka twisare ukanda kuri sabone cyangwa subscribe none bagiye gukanda kunzogera kugira ngo amakuru yacu ujye uyabona gatanu kuri gatanu notification ujye uzibona gatanu kuri gatanu tujye dushyiraho amakuru ujye uyakurikirana uri mu ba mbere. Kurashya cyangwa se partage ya makuru yasangize inshuti n'abavandimwe mu kintu wibagirwa ku like ujyase no muri comment ube wasiga igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane ibyiza ubishime ndetse n'ibi nabyo ubinenge kugira ngo tubone ibyo dukosora tujye tugeza amakuru acu kumburanwe uhanga amakuru acu kumburanwe ishozi ndetse amakuru yizewe cyane. Wakoze kuba natwe rero ciao ciao bye bye amakuru naka agaruka.